muhano nakoze nana hatonde ku ngena makunda nyarwanda ni ya mbere kabiri ni BTN gatatu ni isango rwose nubwo makuru uyu munsi ariko naha gatatu yego nago ndahamara igihe kinini ntago hagira amanota menshi ubwo aho navuze nyine hihanga mukudugomba kwibura ikiganiro niko kazi kawe nta kindi kintu usabwa kitandukanye n'urukiko rw'imiki babanshyize kuri mixer gutyo permanently uwo ngomba gukora ari ngiyewe na antana na kazungu ubwo cyo narifite kontra yihe ya social media oni nibazo byafashe bashaka kumenya iki bashaka kumenya impamvu nyamukuru wavuye kuri 10 ntayo baranyirukanye ariko ntago banyirukanye kwera ko na inshingano zananiye wenda ntago bari babizi bazi ko wenda nagiye kubera indi wofre nafite nta indi wofre nafite ni nanjye banze nje muntu wirukanwe mu gihe gito donc byihuse kugira usesa amasezerano ofete ngiye buri haru witwa Emi Emi Rwanda yungukora kugiye ndamubona kwa dusenze sose mu kiganiro nkasangahe arampamagaye nafite nimero ye arambwira ati nitwa Emi ngo nimero nyibitse ariko atabizi nitwa Emi nkora ku Nyarwanda ngo kige basabe bari bagiye bitwa ba Jean Paul bambe bagiye ati nkora ku Nyarwanda ati kandi ndashaka ko uza tugakorana kuko yaramaze kubona ko abantu bamazina nyina kome baragiye bakeneye kongera kubaka indi generation y'abantu nyine bagumana inyarwanda ntabwo nta kibazo tuba tugiyeyo mba ngiyeyo barambwira ati nta bizamini tugukoresha turakuzi twagiye turi inyandiko zawe ibyo wagiye wandika twasuzumye ibiganiro wakoze nta kizamini tugukoresha rwose mubo dukoresha ibizamini ntabwo urimo icara dore intebe yawe ngiriye ubwo ndacyaba ku gisozi ee nanyuma ku gisozi ubwo byansaba guhita nimuka kuko nani bari bampaye icyo bita Fred Starasi ngo nawe yari rekrito ubwo nahise njya gutura hano mu Biryogo hafi ku musitiri ku majengo none senja gutura kugira nyine nzajye njya kuri stade byoroshye kuko n'imikino myinshi yaberaga kuri petit stade pe regional Nyarwanda tundakora ndakora ndakora ubwo nagiye iyo no ndi umunyamakuru showbiz ariko bagira wa sport nagiye nkora showbiz nk'ukwezi kumwe nyuma ariko nkabona ndahengetse ntanjye nyine gutinyuka ikigo ndavuga ni mwaretse ko sport hano kuki mutayikora barambwira ati sport hano yarananiranye twaragoragoje byaranze twahisemo showbiz ndavuga ni se ngiye mwampaye amezi atandatu ngiye sport nkareba ukuntu twayipfubura ushije ntabwo nari nzi kamera tansiyo barambwira ati tuzi gufotora ndavuga ni yego nta muntu wabyanga ubwo nyine abatipe bahakoraga bagendaga bangisha bakoraga mu cyitwa free film bagendaga bangisha basics ugiye nsanze yorenzaho yabaga we yakoraga ibintu by'inkuru za translation yibera muri office ariko akunda reyo noneho yandikaga show business najyaga kubona inkuru eh yandika inkuru z'ubuzima ngo wenda ngo ndi gute wamenya ngo ngakamaro k'amazi mu mubiri w'umuntu eh ariko nyine ri sport nyine atazi yibera yibera mu mundani ubwo munyarwanda ndavuga ni rero nahise niga umushinga ko nakundaga Daily Mail cyane nkunda buryo ikora match report igashyiramo n'amafoto menshi ndavuga nta kantu ka Daily Mail wakazana ko kunzi kumona kazarya bonese niga kamera huti huti ndayimenya menya gufata amafoto none nkaje ni refera none ku mafoto ya online nyine nkareba se gufotora match ya football bigenda gute se umuntu afata ifoto gute se ni gute umukinyi bamufata ari ufite baro ntigucike ndabanza natumenya mpita njya ku kibuga nkaje nandika inkuru nkifotorera nkayandika byose nkabyikorera nyuma y'amezi nk'atanu bari bavuze bati ibi bintu dukeneye kubishyiramo imbaraga nyinshi bari bamenye nyine ko ari ibintu bishoboka ubwo nanjye no kubakoma nkajya ufotora ubwo ukajya warabyigishije wango wowe kubera ko guhora za kamera wahise wiyigisha hari abatipe nyine babaga bari aho ngaho baba kamera operators nkabwira ni iyo kamera nyine bigenze gutyo umuntu akora iki kwanza mu nyigisho nyine ukuntu umuntu adiringa na kamera akamenya ngo ndashaka gufata iki akagifata barabyigisha kabisa nyuma yaho baravuga ati ibintu tugomba kubishyiramo imbaraga nubwo batangiye kujya bamu mu kamera mani tukajyana rimwe akaba yabuze rimwe renza harambwira ati ariko nanjye ndumva kuko nazagaga amafoto y'abana yariyo akavuga ati ah tireyo ko muri hatari namwe ndetse wakize kamera wowe ukajya ufotorera ngiyewe nkandika tukandika inkuru nziza irambuye n'amafoto kandi bikihuta renzaho ni gutyo yavuye muri office
abagiye kuri kamera urabona ko umufotografi ataye nuko nyine naje gusa n'ubireka cyane nkaje mu byo kuvuga cyane akubwo naga inkuru y'igikombe cy'Afrika ya Champions League yare yuri kubayigarutse eh Champions League yare yose 2018 se ntejo bwo eh naho nubwo ntaho ugiye kugerayo eh ubwo 2018 mu Rwanda urumva naye maze gufatisha icyo mvuze ubuyobozi ukiva dukeneye kamera lens ingana meze gusha bakayizana utanze twatangiye gukora ibiganiro bya YouTube nibwo natangiye no kubona ibiraka byo gufotora amashusho akomeye nkana nafotoye kucyo gihe narihiringaga nyine umuntu bijyanye ni foto kabisa ikijyanye nishaka bari urusimbi bakinye hanga hehe nkaba ndiyo abantu bakinye ibintu byo kwirukanka mutuga ari nkaba ndiyo anose hako aryamaka eh ubwo byarangiye ama zino za NPC zikamera ko gufotora igikombe cya Afrika cya Sitting Volleyball abantu bo muri volley demin seti numana rafotoye igikombe cya Afrika narafotoye zone 5 baranyishyura gurumva hayo sanga bakwishyura amafaranga kubye nka gatatu mushahara urumva utumva akazi karyoye ubundi uko zikiraka bakagwema amafaranga ari tumushahara babo uraryoha cyane na umfotora za for basket women yabato na kitanga zone 5 mfotora igikombe cya Afrika kibihugu cya basket under 17 abakobwa mfotora n'abahungu under 18 urumva nani hangiye nyine ku abantu nyine batangiye kumbonamo kuko niba ndi bumufotora iyo rushanwa baba bagabinizeye ko niyo nkuru igomba gusohoka he bakavuga ati aradufotora ariko turezi ko ni nkuru igomba kuba iri hanze kandi yana dutwikiye hano hose ubwo nyuma nyarwanda naje kuhava 2019 mu kwa 9 nka tariki 25 kuko ntahavuye nk'uyu munsi mitagira anniversaire ejo kuko ngira anniversaire zo kwa 9 ntabwo nabyibagirwa havanwe n'iki se icyo gihe haje ikibazo ndabyibuka hari abastajeri benshi hari mugabo uyu mugabo ukora kuri social media za Radio TV 10 yari ahari bari bamaze kubabwira ko ngo stage ngo yahagaze ngo nta ngo bijye bitahire kandi no bakoraga inkuru navuga ko nyine batanga rainfall muri sports wenda haba inkuru yihuse ibonetse wenda nk'iburayi bakayandika ndongo tugafashanya ubona ko yari team yari gukora ibintu biremereye cyane bahita bavuga ngo barabasenye ngo bagende abitwa ba Vanessa barabasezerera bagiye abantu benshi ubwo noneho baravuga ngo umuyobozi wari utuyoboraga MD ko nyirayo ntaba muri Amerika ntaba mu Rwanda ni n'umunyarwanda ariko ufite abarumuna be niyo bayoboye n'ubu ngubu barambwira ngo ngo ibintu nakoraga ngo ngomba kongera kwandika inkuru z'iburayi ubwo ni nzafotora match nandika inkuru yihuta nandika inkuru y'amafoto Bayern nimara gukina nabyo bitegereze Manchester nikina nabyo bitegereze BBC ni breaking ndavuga nta kibazo ku mafaranga mwampembaga mwongereho 50 nawe gutangiye kujya mu biciro ntabwo ati nta kibazo ntabibandikiye kabisa ntabwo ni njyewe urumva abakoraga ibyo bintu hari amafaranga babonaga basi njyewe mume 50 kuri muri kuba mwongereho 50 njyewe akazi nkihambe nishaka nzaguhe hano barabyanga ndavuga ni sawa ariko iyo ndwara ni ahantu hanyu ni media house nkunda uri ahantu hose nakoze muhantu nakoze nta hatone ku ngira makunda nyarwanda ni ya mbere kabiri ni BTN gatatu ni isango rwose nubwo makuru uyu munsi ariko naha gatatu yuko ntago ndahamara igihe kinini ntago hagira amanota menshi ubwo aho navuze nyine hihanga yari impamvu ubwo 2019 ndahava covid itayinagamo covid inazemo icyo gihe covid ubwo yaje narimaze n'igihe nibarutse akana sino ni biragenda gute covid yaje mu barigaragaje navuye ku Nyarwanda peti wanjye yujuje umwaka navuye uyu munsi nk'ejo ngira anniversaire nawe yayigize nyine ko tugira rimwe umuhungu wanjye tugira anniversaire rimwe ubwo nyine njya kumureba nyine ngezeyo ariko ntabwo nigeze mbabwira ko ntabwo njya kubwira abantu ngo nta kazi mfite kandi ari wowe wakanze wakanze kubwira wowe mwafese nkane ari Kinyarwanda nta kibazo na kimwe nta kibazo na kimwe dufitanye n'ubu ngubu igize nka shortage kambwira ati rwose turashaka kuza ukadufasha mu mwanya ubona wa free nabafasha cyane nanabigira inyigo rwose yatuma baba competitive cyane kurusha uko bameze muri siporo nkanayibaha nkabwira ni mukore gutya na gutya nk'abana bahari wenda nka Dembo ubu ngubu nabakora nk'uko bavuga ngo ni umukinnyi wanjye umuntu ya
ni tara ya umwana wanje nabaye ni wowe kuko yaje ashaka kugira ibintu bya radio namwe ni bya radio buretse ni bya televiziyo buretse focusing kuri iki kintu nabandi kunyarwanda urabona hari gap hari wegende kandi ntugira ubwoba bizaza ese ubudemba se umuntu ukomeye cyane ugura uyu munsi ntago nta muntu watuma demba akazi kamunanira kandi ndeba yahabwo burya nana yimwandikiriye nkuru nkamubwira ni yishyireho ariko sinabikora ko arabishoboye ubwo rero maze kuhava covid biraje hari umutipe twakorana ku Rwanda witwa Eric ngo bari muri Finland ami gitekerezo kuko twarahavanye icyo gihe kuko narahavuye nawe itahava mu kimwe cyakurikiye kuko ari kuntu ibintu byatari bimeze neza ubyanye n'ubuyobozi ariko niko ngo byakosotse n'Rwanda bo nihagaze neza cyane ahubwo izindi media aho zizitonde ambwi gitekerezo cyo gukora channel YouTube channel kuko yarabizera mu technicien yari avuye asoje amashuri y'ibintu bya kamera ari mwateka dukore channel turi muri covid nta kintu turi gukora tukikorera channel turayikoze twadukoze na website yitwa half time turabikoze twe twiriwe dukora dushaka ama interview dushaka makuru iranafata by the way dutangira no kubona amafaranga YouTube itangira kuduhemba umuntu na website yuze bita AdSense itangira kuza nyuma gato kubera ko yarafite gahunda yo kugenda umva ruko twatangiye kugenda tuburana ari mu gahunda by'ibyangombwa nkabura mu filima ndabereka ndiryamira nyuma gato bigo bigeze nko mu kwa gatatu 2021 narimwe yesi narimwe bigeze nko mu kwa mbere gucyo mu kwa kabiri mu kwa gatatu uwitwa Kanyizo yakoranaga na Regis kuri City Radio na Canisius Taifa aramaze kujya kuri 10 ndabyibuka rwose Taifa agiye kuri 10 ngo bashakisha umuntu ngo byibuze ushobora kuza akabara aho ngaho ngazi bicyo azibicyo cyataye muramira nambwa ati ariko kumbona uri tayari mu bintu bijyanye n'amakuru waje tukaba twikorana ati arambwa ati jewe ntabwo nkuzanye nk'umukozi wagira tube twikoranira ati kandi bizakugira akamaro ati ko dukene mu minsi iri imbere tugiye kureka ibita abakozi kandi uramutse uhari uri gukora kandi ufite n'utuntu twagukora ntabwo abantu bakuru ariwe niwe bafata mbere mbagiye kuri City Radio rwose nakoze bari iminsi 29 kuri City Radio wafashe umwanzuro twice kandi kwa amwe na wa mutoto wanjye nibwo bavuze ati ndanyanyagiye njyayo ubwo ndakora donc abantu bakambwira ati ariko ko twumva radiyo ibintu bya radiyo bimenye twumva bimetiriza ibintu byo kwandika baberetse ukajya muri radiyo kuko ari naho haba ubwatsi nkumva njye ndishakira kwandika ngereka nzabifatanya ariko ati ubu bireke wejya muri radiyo ubwo mu gihe cya covid nabwo natangiye ko follow cyane kuri Twitter nkajya posting amakuru biki ubwo turi kuri City Radio twakunda amahirwe y'umuntu aza Radio TV 10 hari umutipe wakoraga ibintu bya social media afatanya na Mugabe abagiye kuri RBA none ngo bashakisha ngo undi muntu ngo wamusimbura ngo ubu buryo bwihuse batiriwe bajya no kumutestinga barampamagaye icara waho sinzi niba ngo ari hakiri ariko ndibaza ari hakiri ntabwo nabihamya arampamagara ndi kuri twa turi mu kiganiro cy'uburi minota nk'itanu kuri City Radio nimero nari nyifite ariko atabizi ko nyifite ariko bari bayimuha yanjye hari umwe mu babasiniya bari hano bari mu ndeko manza avuga ati jyewe mumva muri siporo umuntu nzi ushoboye ibintu bya Twitter na za Facebook na za Instagram na za YouTube ni Sadamu rwose ati wowe wamuhamagara ukumva mba ndagiye abantu benshi bubazi ngo nagiye kuri radio disi ngo ngiye kuvuga kuri radio wapi kuko ngiye navuga nibyo ni ibintu byanjye kuko wenda hari abasanzwe babikora wenda ngiye icyo kizere donc navuga ni nabibasha nabikora kuko nta cyaha atari bakora ngiye ntakora ariko buriya mu kazi wirinda nyine kugira ngo werekane ko ibyo bintu wabibasha batarakora n'ubwo bushobozi umuntu ashobora kubona kuzi Jonathan abizi nyine ko siporo ikora ariko kugira ngo azakwinjize muri sisiteme y'ikigo cyabo akaba nyine atabitinya nyine ukabona ni ibintu abagataha tinabaritse nategereza tinanzwe byaratuvuni kandi umenye ko uko ibintu byakuvunya nagari kandi bizabavuna yego ubwo naragiye kuri radio disi njye muri department ya social media bama contract myaka niba ari 3 niba ari 2 sinibuka ari 3 yari 3 naragiye ku mafaranga bamaye n'amafaranga meza rwose nagiye nabyo banza byanateje ibibazo akajya batangira kuryana inzara ati si umuntu uhembwa amafaranga na cya tumaze n'imyaka n'imyaniko uyu muntu nibamwongeza azajya murangahe ubwo
haise haza gahunda ya ba karenzi baragenda mataifa baragenda urukiko rusa naho nyine habuzemo abantu hari imyanya ibiri nyine ubona kari hatari giye gutangira kushakirwa abakozi ariko buriya abantu ntago turi dushaka kuba tuzanya ariko ntakwemera nyine ntemera ubushobozi bwawe ariko amahirwe nagize muri muri Radio TV 10 nuko abantu bose bakorana bona insanze muri yo domaine ya sports bose twa tuziranye banzi nyine basanzwe bananzi ba Maxi ba Foste ba Kaiser Cedro Kazungu yaranzi uwante yaranzi donc yo team ari sigaye bose bari banzi na Taifa yaranzi warugiye na Sam Karenzi yaranzi urumva ko ntago nyine byanguye nyine guhita bavuga bati uyu muntu tangire tumubyaza umusaruro nkajyanza muri weekend nyine ko nabaga afite akazi muri weekend ukuza gupostinga nkanahagera kugira ndewe ndabari hari ibiganiro bihari kugira ngo bi promoting rimwe bakavuga ati hari abantu bakoze icyumweru cyose ngo ino na ukore kwa gatandatu nkaza nyine nkajya studio ngakora gatandatu ngakora sometimes no mu byizi Kazungu kavuga ati niba umuntu akora muri weekend kuko atakora mu byizi ako yabikoraga muri gahunda yo kugira ngo anyintegere muri system nyine nange nta muri ya tennis sports ya mu gitondo nange nyine ngaragarimo eh naramushimira cyane ko niwe umuntu watumye abantu nyine bambona mikizere nyine bakoraga aho ngaho niwe umuntu wanye expose kurusha bari barango ko afite nijambo ko umuntu mukuru je narabimenyere ko yavuga ngo ukubwira deje ngo umwana ibintu yabibasha urumva nta yindi commentaire byaje kugenda gutera muri shortage y'abakozi hari igihe cyageze ko gatandatu ndi buze bambwiye ngo uraza gukora uyu munsi uri muri timu y'ubukora uyu munsi nyine igafasha urukiko mu kuhagera urumva nari n'abafamilia na mixeri ariko ngiye ngira ntunze ngira ku nitegura ibintu mbere y'igihe nk'ubu ndakaba utabizi ko wenda na streaming live nk'ikintu nkaba najya kuri rantunze tricast ngo na shyira amashuro nibwo byaza bititira ariko abantu bakabona nyine ko byagiye mwe kwitabara nkabanze nyine mixer nyine kwikora ariko ntazi ngo se kuko buri mixer hari giziba ari zimwe kuko niyo ya mbere nakoze nakoreyeho mixer ya radio disi niyo ya mbere nagize gutya nkamandura nkazamura nkavugana ibimeze nkakanda ubwo mu gitondo barambwira ati saa 3 n'igice igice na 40 bahita bandika muri groupe ngo umuntu agomba kuyobora ikiganiro ntabonetse Saddam ugenda uyobore Saddam uri tayari ati ndiye bwana tayari rwane nabyo kiye muri news iri muri gutegura ndeba utuntu ubwo nese manuka niruka nari muri etage ya gatandatu nyuma ya kane horadiba sinzi niba ari ikiba hari umukobwa ngira ngo ubungubu yarakoze yaranasi banamuteriva kugira ngo umukobwa yitwa Divine baramuzi umutekinisiyene nemera pe ntabwo ari Divine twese nyine turi inshuti tuburaga ntabwo ari Divine ibintu byakomeye bambwiye ko ngiyobora ikiganiro mbabarira urabona asigaye iminota 16 nyiri ku tuntu twibanze ibindi ndirwariza arambwiye ati nta kibazo ngwino turikingirana muri studio arangereka ati niba ugiye kuzamura uriya aho hirya urakanda aha mikoro ya gatatu ni iriya ya mbere ni iyawe niyi publicite ino mashini yacu ukuntu ikora bakorera iyo hasigaye iminota 2 hajya kujyamo publicite iguhereza amasegonda 120 ubwo ni iminota 2 iyo ikubise ikubita iminota 2 igahita ishyiraho disk countdown wowe ugenda ucungana n'ayo masegonda kugira ngo ya publicite itakugonga uri kuvuga ntambwana ibyo byihorera akongera ambwira ati ngaho bisubira mu byo nkubwiye nkabisubiramo pa arambwira ati jingo ngizi abayanazigushyiriyemo niyo mutekinisiye nzi mu Rwanda usabye ibanda ba radio Rwanda niwe urano ko zino radio zisanzwe umuntu aba yicaye kuri mixer nyine na computer uyifitiye bitandukanye na radio Rwanda aho aba ari umutekinisiye mu kindi cyumba we usanga yabiteguye ko biri bukurikirane akabigushyiriramo noneho hazamo automation igahita iguha sinyari y'amasegonda 120 igahita yandika iminota 2 igahita imanuka 1:59 1:50 gutyo mpaka donc muri ya magambo uri kuvuga nibwo yabaye ikiganiro ugomba kurimita muri donc ugomba kuburira gutanga icyo bita imbuzi ko muri kuvugana bakamenya ko byibuze ku isegonda rya 8 bagomba guceceka ugateguza abantu ko hagiye kujyamo publicity arabinyereka ikiganiro gikora kigenda neza cyane abantu baratunguwe cyane mu gutungurwa rero bashaka umuntu ugomba kuyobora ikiganiro nyine ugomba kuba moderator hanyuma y'icyumweru habaye inama ubwo nakomeje kujya nkinyobora nyine ikiganiro nta kibazo rimwe nkakiyobora nkanageze mu gitondo nkayikiyobora nkajya kwandika social media nkajya kwa prodingisha video nimugoroba nkaba ngiye teni zone ugasanga nabo baramamagaye ugasanga nongiye kogeza match eba ndavuga ati aka kazi none ngiye kukamenya neza cyane
ubwo nyuma bahise abinama hatari habaye inama yivugura rya programme no guhindura abakozi bati kanaka uri ugomba kuba stack kuri iki kintu kizongera kubona uva mu cyane njoro ngugiye mu cyangwa kumanwa twese bitaho tugabana ubwo iyo nama yabaye deja donc barice barayipanga nk'ubuyobozi barabati mukudugomba kwibura ikiganiro niko kazi kawe nta kindi kintu usabwa kitandukanye n'urukiko rw'imiki babanjize kuri mixer gutyo permanent uwo ngomba gukora ari ngiyewe na antana na kazungu nimane mwe ndaga foster kaza mu cyangwa max ubwo numva akazi kari gahindutse ubwo cyo nari mfite contract yihe ya social media uri ni ibazo byafashe warabaje tese warabajije ibi mu mpaye ntabwo nabajije gera komeje dikorera ko numvaga bimpagije bo nyuma ntago ntatinze ntamaze amezi 10 ufasha yo nakoze kuri social media no kuri radio nakoze amezi 10 mbona ko yaranahagije kuri nge kubera ariko ntabwo business ariko there is an unfinished business ariko reka ngubwize abazungu niko bavuga ngo umuntu wese udukurikiye afite amatsiko kuko twese twabonye kuri Instagram niho yawe yambira akoreshaga niho nabibonye wakoresheje icyongereza n'ikinyarwanda ugenda uvanga imvugo yuzuye agahinda nta gahinda ariko irimo na n'ubunyamwuga irimo nyine ubona logique iri hejuru ya hatari abantu bati habaye iki kuva uwo munsi nakereza mu myaka nk'ibiri ishize uvuye kuri teni kugeza n'uyu munsi nta muntu uzi password iki like ya impamvu nyamukuru abantu badukurikiye rero hari abantu babyifuza kubimenya bashaka kumenya iki bashaka kumenya impamvu nyamukuru wavuye kuri teni ntayo baranyirukanye Wazizi iki ni abantu bambera wirukana kuva ntago ari kubeshya baranyirukanye kabisa ariko ntago banyirukanye kubera ko na inshingano zananiye wenda ntago bari babizi bazi ko wenda nagiye kubera indi wofure nayo mfite nta yindi wofure nayo mfite ni nanjye ubanza njye muntu wirukanwe mu gihe gito donc byihuse kugira gusesa amasezerano ofete ngiye buriya hari ukuntu mbona ibintu bitaranaba nabona ko ntazahatinda kuko urabona yuri gusaba akazi hari ibaruwa wandika iretire isaba akazi none kuri seve yawe hasi arantu ushyiraho ngo reference abantu nyine bashobora kubaza amakuru yawe sinzi niba babizi references abantu nyine bawe bakuzi batatu iyo retire nkiyitanga muri kiriya kigo hari abantu batatu nari nashyizeho none umwe muri bo n'ubundi yarahakoraga icyo gihe noneho undi nashyizeho ntabwo ahakora ariko aba muri siporo muvuze abantu bamwumva iyo baruwa nyimara kuyitanga akazi nari maze gukabona n'ibyarangiye ariko hari ibyangombwa ugomba gutanga kugira ngo ujye muri system ikintu cyanteye ubwoba donc urumva ikigo kiraguhayirinze gutyo ugiye muri domaine yawe n'ubundi mu bintu byawe uvuga ati ejo n'ejo bundi ushobora kwisanga kuri radio nta wamenya ikintu cyanteye ubwoba kikanatuma nkorera kuri pressure babonye umuntu kuri muri reference natanze umwe mu bantu nahaye baro warambwira ngo uyu muntu muziranye hehe kandi n'umuntu uzwi ariko nyuma nza kubera ko bari basanzwe nyuma yaje kunyuka ngo basanzwe bigirana ibibazo biremereye cyane ariko pano nivuga ngo biremereye wumva ko ari ibibazo biremereye ngo akibaza ukuntu ngo agiye gukoresha umuntu wizera umuntu ufitanye ikibazo nawe kandi ari umuyobozi wanjye urumva icyo gihe urumva nari ndenganye kumbaza ngo reference watanze wowe mubaze niba atanze kandi uwo muntu arimo no mu bantu banzamuye urumva ntabwo ari kubatanze barambaza ngo uwo muntu arambaza uwo muntu wari ushinzwe ibyo bintu byo kwivura izo mpapuro arambaza ngo uyu muntu ngo muziranye kandi ari umuntu ubizi neza kanzi ari n'umuntu uzwi umuntu wiyubashye ubu ngubu ari no gukora mu rwego rurenze urwo wowe uyu munsi uyoboye wowe ukambaza ngo nari muri iyo CV yanjye uri kumbaza ngo ni cyangwa na falsifi ngo uyu muntu ngo kuki wamutanze wa come on Jonathan niba utumvikana tuvuge na Serge wenda kuri BTN wenda urugero no ntanze urugero ko nta kibazo turakorana kuba mufitanye ikibazo nge nakanga gusangira nawe ngo nuko ufite ikibazo na Serge oya ubu byakubaza ngo nuko ngo navuze ko Serge anzi byakubaza ngo nuko wambonanye na Serge se kuko ibyo bazo mufitanye nge sindimo nyine nge ndi apart ahubwo nge nabafasha kubikemura niba mfite ubwo bushobozi ariko kubaza umuntu ngo kuki umuntu wamutanze mu bantu bakuzi
bigahita bifatwa nk'ikosa n'akazi utaranagatangira urumva ko ibintu byatangiye gupfa kandi none uwo muntu ukubwiye gutyo niyo muntu ngo uzasaba uzasaba bazakoherezaho ngo bambwiye ngo unkorere kontara urumva ariko urumva kuri bazo bivuka uwo muntu ukubonye ko uri numusazi uri numuswa kuba watanze uwo muntu mu bantu bakuzi niwe muntu ubuyobozi bukuru buzakoherezaho ngo ugenda umuvugurure contract yego nazaboneka kubera ko ndwaye kandi barabizi ko iyo ndwara nyifite ariko narayikize sinzi impamvu ngo nayikize mvuye nabyo ni ibintu n'umwaza ubwo barambwira ati nta kibazo kwa gatandatu sinakora nyine ku cyumweru ninjye wakora ku cyumweru nyine isahima urumva niba navuze ko ndwaye kwa gatandatu Rojika umuntu arwaye kwa gata mu ijoro ry'kwa gatandatu ry'kwa gatatu donc uri bucyari kwa gatandatu kumbwira ko yakize kuwa ku cyumweru saa 5 esayine akaba ari muri studio urumva ko ni ibintu biba biri nawe ubwawe nibuze ko wasabye uruhushya uzi ko nyine babyumvishe ko barashaka n'umuntu gusimbura cyane byagenze gute rero kwa gatandatu kiganiro ngo cyarapfuye ngo kubera ko ntakoze wagomba uwo bavuze ngaza kiyobore yaraje rubikora ngo sinzi niba byarapfuye sinzi ukuntu ngo bitagenze neza nyine ngo ntago bakunze ukuntu byagenze bahamagara undi wari naho ngo kuri pending kugira ngo azansimbure nawe araza aragerageza ngo ariko ngo umuyobozi ngo biramo rakaza cyane ni gute ibintu bipfa ngo urumva yakondanya abashinzwe izo gahunda mu kubakondana nta kundi kuntu nta kiri kingiye bari kunkorera bagomba gufata nge nka victime wabyo kugira bigaragaze ko ari nge donc watumye system yose ipfa icyakurikiye nuko nashoye kuwa gatanu ku cyumweru yapfuye ntiyabaye yasaha imwe ntiyabaye kwa mbere mu gitondo nka saa moya wumve banyandikiye message ngo ndahagaritswe kuri telefone nta nubwo bugeze bansuza uwo muntu aranyandikiye ngo umenyeshwe ko ngo uhagaritswe mu kazi ngo kugeza igihe ngo uzamenyesherezwe igihe uzagarukiramo message isanzwe wumva umuntu ufite amasezerano umuhagarika kuri message kweri ntari yagasuzuguro rero niyo ntibyabaye wenda umuntu yarakoze ikosa ntahagarika ngo umuntu yakaba atiritinga undi muntu nta ngende umuntu ntabwo ndi umuntu wananiranye sindi umuntu w'umuswa rwose mu bakozi bose utunze wa mugabo nanese mu bakozi bose ushinzwe kuyobora ubu ni nge muntu ugayitse ku buryo unyarikira message ingana ireshya gutya ariko ndabyihorera kuwa mbere ndabyihorera ntiwajyayo he nese ko umuntu abwiye ngo ndaguhagaritse ntaguhagaritse nyine kuwa kabiri naraje ndakora nari ikiganiro ndakiyobora ariko nkiyobora nyine ari nko guhekenya umwomba turura ikiganiro kirarangira barambwira ati mugomba ati hari inama tuyijyamo bavuga amakosa yabaye kugira ngo tuvugurure ibintu njye ntibamvugamo kuko ikigaragara umuyobozi mukuru ntiyari abizi deje ntabwo yari azi ko nyine ibyo birimo amatiku maremare cyane ibintu byo gushaka kubuza abantu umugati no gushaka kugaragaza ko nyine niba wejo natutumvikana na kanango nanjye mbigemo ubwo kuko uwo muntu banzizaga yaje no yigeze no kuza kundeba atwaye imodoka aza kundeba hari ku kazi ari nyine kuri teredisi biba ikibazo byabaye dosiye ikomeye kandi kazi karangiye twibira hajya hanze nyine muri kuri mapave imodoka iba uwo mutarama yihabonye bana byabaye dosiye ikomeye akarya navuga turi umuntu n'umugambanyi sibahita umugambanyi umuntu niwe muntu wanzamuye ko baje kundeba ikibazo ni iki niba mufitanye ibibazo ni ibyanyu muri kariyeri zanyu za vore ibyo ntabwo bindeba nabyo biba dosiye nyine ikomeye ubwo birangije inama iraba njye ntibavuga ko nako ari ikosa nakoze ubwo byarangiye nkasa nko mu masaha 10 ndavuga ni rero njyewe nshobora kuba wenda hari ikosa wenda nakoze cyangwa se wenda natanze communique ntinze
ariko ntabwo bikuraho ko hagomba kugira process yo kuvuga ngo niba umuntu yakoze ikosa donc harasabwa iki kugira ngo bigaragare niba koko donc agaragaza impamvu nyine atubahirije izo nshingano uzi kintu bankoreye barambwiye tugomba kuzana impapuro zo kwa muganga ko warwaye impapuro zo kwa muganga se nicyo kimbwira n'abayobozi b'ibigo ni gute ubaza umuntu impapuro zo kwa muganga nta silence bamuhaye umbaza silence gute narorenzo numvisha bigaruka umbaza silence gute nta na mituweli wantangiye si byose ni gute wowe uvuga ngo ngo ni ntabone impapuro ngo zo kwa docteur kwa docteur bajyayo so n'urutwe gusa cyangwa ugomba kugenda ufite amafaranga wikwije cyangwa ijana ku ijana niba uzi kutantangiye silence urambaza impapuro zo kwa muganga gute waretse nka kwereka impapuro zo kwa nyiranuma aho nivurije ko zihari mu bushobozi bwanjye bwa mituweli wanditse nka kuzana zo kwa nyiranuma ko zihari urashaka ko njye muri prime urashaka kunjyana kwa nyirinkwaya wankoreye iki gituma nyine unyohereza ndavuganye rero impapuro zo kwa muganga mwantumye ntabwo nigeze ngenda ngo njye kwa dokiteri ariko indwara ndwara murayizi hora njye nigeze no gukora ikiganiro hafi cy'umuri cyose nkurana imiti ya kwaliteme muri studio babibona nyine ko ndembye nkajya nyifatiramo tujye muri break nkayifata babibona kuko njye ntabwo ari umuntu umwese kuko sinabeshya ngo ndarwaye ntajya kubeshya ni gute nakenda ikahe indwara ngewe ubu ngubu nakubeshya ngo njye tuvuge wenda nk'abantu banywa wenda hari nk'abantu bakunda gusoma gatama ngo yabye ko umutwe ngo wamwishe nkavuga ngo ngiye ngo sindi bukore njyewe nzi ko ndamutse nanyweye iyo nzoga nkumva yanganje ngira ngo ati nasinze nabikunda ndetse n'ubundi nshobora kubikubwira tugahura mu muhanda cyangwa ugasanga ahantu narindi wambonaga cyangwa hari umuntu wambonye njye sinyemenye ibyo kubeshya njyewe n'ubu ngubu nshobora kubona uko ndi hano sindi bwo ageze amacu ya nijoro saa yine nk'ubu nshobora guhaguruka n'umwumva wapi ntabwo nari kumwana njyewe umubiri wanjye ntunyemerera kugira gute kuza gusunika amacu ya barisa na napoli ndetse wanyica aho kugira nze mbyice ahubwo haza undi wishoboye akabikora ubwo barambwira ati rero tugomba kukwirukana ndabwo nta kibazo mu miyoboro ngende rwose nta kibazo dufitanye rwose ibaruwa barayima ntizinga neza nahise nanigira kuri iyo mace ya hari amace bayoboye kumumena viziyo ntabwo batari iyo ni mace n'ubu ya peace cup ziri kujya kwirebera mace aravugana nahise njya Kicukiro hari abaye izindi mace yari yabaye niba ari play off z'icya kabiri nagiye ibaruwa nyifite rwose mvuga nti kariyeri yanjye nashaka kubaka nyine ntabwo bikunze navuze ko birangiye hari ukuntu nyine ngiye kongera kumera nk'aho ntangiye utuntu dushyashya ko ndavuga ati niba bigenze gutya birakomeye Nyarugenge birakaze birakaze ndavuga ati bo ntabwo ntacyo nzaba nahise nyine ndavuga ati reka mfate amezi byibuze nk'atatu banze nduhuke kuko hari bagenzi banjye bagize ikibazo nk'icyo ngicyo bo bahita bo ntibagira ikintu cyo guhita nyine bagira ibanga nubwo nuko nyine wowe uri inshuti yanjye mvuga ati bakakubwira ntacyo uzi byaranarangiye abandi bo bahise nyine bahise babivuga hakiri kare ariko njye barara ukuntu njya nireba nkavuga ati nshobora no kuba ndi igikoko nta porobeme ubwo birangira nyuma y'amezi nk'atatu si bwo cyagiye watangiye kuntumira kuri b plus b plus bagahita bashote rya abakozi bakanjyana kuri btn nkahita nibona udufaranga wankwereke kijya aha ni cyatanu nari btn ikahita btn bamamagaye nari ndi kuri radiyo rwanda muri rwego rw'imikino ku wa gatandatu usenda namagara ati rero waje twabere ku kibuga uvuyeyo hanga tudure ku kibuga nkubwire ahita ambwira ati vayo twikorera akazi va muri ibyo ahita banyifatira btn nawe nakubise amezi icumi rwose nawe mava mu mahoro ni icumi umwaka ntabwo wuzuye reka ni icumi amezi icumi afunze kuko nange mbarasarire nahawe reka ntabwo mbare amatariki nakoze amezi icumi mu kwa munani rero treze nibwo nagiye ku isango sitari
ubundi nubu eh ubona hi 10 nashira aratera indi mibare aya sango nacyo dufitanye ndumva imana ifashije nani hatinda kuko abantu bakunda kwifata bakavuga ibintu batazi ngo ramu ngahindura gura nyango media house ngo buri munsi ngo nayo ngoshora kuba dashobotse imana izamfasha iti sango matinde rwose byibuze abantu babo biyogiye ko kegeke ko nahinduranyije cyane kandi ndese muri no usikintu cyambabaje ya federation naho ni bavuga bati oya oya ira federation tuzakorana nano kora ku isanga oya none se gusa ni asezeye haje federation kintu cyambabazaga kintu cyambabaza wenda nari mvuze ngabantu twavuye kuri disi kiragiye twababaye cyane wenda se ngiye suko nagira umutima wo kubabara ariko ngiye ibintu byanjye ntago birasitinga nyine ngo bimara igihe mu mutima kintu cyambabazaga n'ukuntu abafana nyine abafana abantu bankurikiraga bahoraga banyandikira buri segonda kuki wagiye ahantu ugiye ni hehe hatumye utakazi kangumize twagukundaga cyane ni gute dusize ati se basi tubwiraho ugiye tuzakumve kandi ntaho ukabura igisubizo message Facebook gusanga message byibuze ku munsi nk'amafite nka message nka 300 nafungura gato WhatsApp byajyaje namane mirutazi umuntu akakwibwira ati ngo kanaka ati ndi umubyeyi w'abana babiri mba muri America atari ku rwose kubona mu rukiko mbabarira umbwire byibuze icyatumye uvayo ngiye mbohoke nese wamusubiza iki ukaryuma kamubwira uti nzagaruka niko nabwira abandi nzagaruka tuzagaruka ati hari ibindi bintu ngiye hari n'abanabwiye ko ngiye kwiga hanze tinzagaruka nje kintu cyangoraga nyine nk'amasaba nk'uyu muntu ndamusobanura gute oye wumve ko nari ibintu ntari mbizi kandi nje cyo kora makuru nari nzi nuko ikigano cyo kucyumwe ko nari gikurikira gomba 5 akenshi nibwo nafata ku mwanya wo kuko nicyo nazize rero icyo ngicyo eh urumva no nicya hatashya kabiri mu minsi birumva numva no gukora twitter bango eh nikabaye nicyo nazize ariko mu byukuri ntabwo abantu babyumvaga nawe bafite amakuru mabi hayo wenda wabya bindi babanga umuntu wenda iyo utamuhaye kuri yishakira ukwe hari abantu babati kari kabaye weekend wari enjoyinze nta enjoy kabisa Nanjye ni gutumwa n'ese ubu niki nakenjoyinga ntabone niki kintu nakenjoyinga cyatuma ntakazi ntabonye mu buzima maze kuba saa 5 zigahageze kweguka ari kibazo reka na saa 5 none se reka nkwereke iryo joro bavuga ngo twasohotse abantu twe turi kumwe bose igihe twataye barakize nari kumwe na Jado Max nari kumwe na Carufani Govindi y'umuhanzi nari kumwe na ba Foste twatashye sangaye saa 3 twese twageze mu ngo ikiganiro cyatangiye cyo kuri radio bagiye kugitangiza nkireba cyangwa kiri live no kuri TV se sinari ndiho njye nashatse uruva ngo reka ni yanda yanjye ngende ndavuga se ni ngenda nasabye uruhushya biragaragara nawe ndavuga ni kama mbaya ngo abari babikore ntakundi nyine urumva ariko abantu bagahimba ngo urabona ABCD oya ni muri industry tubamo nicyo umustari ahisha amakuru ye barayishakira nuko byagenze abantu babimenye radio disi navuye ntabwo navuye kubera ubuswa cyangwa iyindi discipline nasibye ikiganiro cyo ku cyumweru kandi nagisibye ndwaye baranyirukana hari ikindi si ibintu byoroshye kandi mu by'ukuri nta nubwo wowe ariko sinzi abantu bakuri ikiganiro bagitangiye nta nubwo wowe icyo kiganiro mu masezerano cyari ngombwa kugikora njye nagikoze ngo ibintu wakoze wowe yari nka feva nubwo icyo cyumweru nagikoraga hari social media ikiganiro cyo cyumweru cyarwa na neti na Cedro baza kubabwira ngo bazajya bakora televiziyo baravuga ati rero nta wundi muntu dufite waboneka uri tayari kuza gufata inyoni ntunze ku cyumweru ariko ntacyo byari bintu byarakaze nuko nk'akazi nyine nari n'ibintu narakunze ntabwo navuga ngo wenda ngo kubera ngo nagisibye ngo wenda ngari ukwigomeka kubera ko wenda navunishijwe oya ngiye buriya no kunywesha ikiganiro cy'isaha imwe buri bunyishe nk'ubu nk'abantu bankurikira ku isanga ku cyumweru singikora si gitajya saa 5 kugeza saa 6 hari igihe niba n'isaha rwose nkakubita amasaha abiri ngiye abantu banjye bagomba kumpamaga kuri fone 30 kubera ko mbona ko nta yindi porogaramu iri bukurikire bavuga ngo ngiye iminota ndayifashe ndaza kwisobanura bikarangira kuko iyo minota n'ubundi mba nyifite nibuze ko no kuvuga abaterankunga n'iki n'iki ariko nta bantu babyumve neza nta kibazo nagiranye na radio disi na TV10 ni ikigo sinagipostinze se cyagize imyaka 20 ntabwo ngiye buriya ikigo buriya ni ikintu gikomeye cyane uyu munsi
nshobora kuba ndi kwisango ariko ejo kumva nagi nasubiye yo yego ejo nasubira kuri tene rwose nta nagashya kaba karimo cyane kubera ko ushobora kuba utankunda uhakora ubu ngubu cyangwa se ufite icyo hayobora ubu ngubu ariko ntagara uzahayobora imyaka 10 iri imbere ejo nejo ubundi uzagenda haza abandi kimwe nuko ushobora kuvuga ngo ntuhanshaka cyangwa se udashaka ko nkora ntuje ejo nkazasanga ari njyohayobye ubwo umwana wawe ukeneye kuza kwakora bizagenda gutese ni ikibazo kuko nyine si turimo igenda ni ups and downs umushaka ko utashaka mu kigo cyawe urugero uvuga ngo kanaka ngo ntago ngiye gutwakora mu kigo kimwe ngo nta makazi twamuhereza sawa ariko ejo uzasanga ari njyohicaye ari kuhayobora ejo umwana waje azi kwaka stage ari none ari njyugomba kumusinyira harya ubwo nange nzakora ibyo nkoreze ntago byasho uvuga ngo bura nuzagenda ni kibazo n'umuntu mu kigo runaka kusubora gishinze nta nubwo abari nawe wa mbere wakibanjemo sine wa nyuma aragenda n'abandi bakaza ejo ushobora kuvuga ngo wenda ngo ntushaka Jonathan wenda tuvuge mu isango ariko ejo ugasanga mukuru we cyangwa mwene wabo niwe chief of finance icyo gihe Jonathan azaba afite uburenganzira azaba afite inzira nyinshi hanyuma kuza kuza gukora muri icyo kigo kandi ukazisanga muri gukora numva ngo rero buriya ntuzagire ntuza ikigo ni nubona hari ibintu wakoze donc ntabwo mvuga ko narenganye kubera ko nyine ikiganiro nticyaba ikosa nakoze ngo nuko ntavuze no kucyumwera ko ntari buboneke kandi ndabyemera sinabikoze ni ikosa nyine ndaryenye nararyemeye wenda icyo batakoze icyo mbarenganye nuko batamba bari ari bwo bwa mbere ukoze ikosa kandi ari ikosa rya mbere byibuze bamare yero kadi bakambwira ati iyi ni yero kadi nirongera n'umutuku Eva sagwa dereje icyo mbanenga nuko batampa yero kadi bankubise straight red card ariko ça fait partie de la vie bibaho ajye tuzanakora n'ubundi n'ubundi bindi kuko ntaho ngiye sada sinzi niba hari icyo twibagiwe ariko ibyo byo byose intego y'ikiganiro kwa akumenya urugendo rwawe muri rusange muri iyi carrière ikindi cyakabiri n'utubazo twamatsiko ndabaza utubazo nka dutatu na urumva umustari nago wamugendana gutyo ibibazo ikibazo cy'ambere wenda namufana wese yakwibaza tubona cyane ukurikirana shampiyona yo mu Rwanda abantu benshi babuze ahantu uruhande ubogamiye nibyo koko nta munyamakuru ugira uruhande ariko ibyo byose ari ikipe wakunze ukunda wakuze ukunda wumva ba Gatare ugira ute ukavuga ati ikipe yakinnye ubundi ni ihene nari bujye kuragira ndazihorera utarajya muri uyu mwuga ikipe wakundaga ni iyihe wenda nta kubera ko nabwiye kugira ntajya nkunda kubeshya wenda nshobora kubeshya mu nyungu zicungura umuntu cyangwa nanjye zincungura ariko bitari bya buri munsi kuko ntabwo umuntu yaza guhiga nzi ko uhisha hano mu nzu kandi mbona atagushakira amara umubwire ngo arimo nawe ntiyagiye ariko abantu nyine abantu tubana muri industry abenshi ntabwo bazi ikipe mfana abayizi ni abayizi bashobora kuba ntabwo ari nk'ababiri ikipe nakuze mfana kubera ko ntabwo abenshi twakuranye ntabwo twiganye ariko abantu twakuranye nyine barayizi cyane zeba bagari intambara nyinshi cyane kuko n'imikino twakina ku ishuri twajya dukina mu mikino ngo apeli na reyo bazi ikipe nabaga ndi hoya nasaba ko ari bake abo ngabo ni nabo benshi ahubwo ariko nyine abo duhura abo dukubitana ibirenge bakunda no kubimbaza no kukazi buri abantu dukorana n'ababa muri zindi department z'amakuru bo ngo byarabananiye kumenya n'ikipe mfana kubera ko nshuro ushobora kuza mvuga reyo kumva rero rwose ndi kukubwira ibi byiza byayo ejo nkaza mubwira ibya gasogi ejo kumva ndi kuvuga gorira nyine bikabacanga ntabwo ari umunsi ndibuze kuvuga iyo kipe ko abayizi barayizi ariko mu Rwanda ni apeli na reyo nyine uko babihagaze ni apeli na reyo nanjye sindi kure yaho ngaho ni hagati y'izo zombi muri abo bake bayizi nanjye nshyiremo wowe menya ko tudahuriye kuri ya indi yawe ntabwo tuyihuriye ho mura iriya ntabwo tuyihuriye ariko bobo mbere yuko nyine nza mu kazi nyine bizindi bya primeri kwa kundi twavuga tugafata ikaramu ukiyandika izina ry'umukinnyi njyewe nakuze shamfa na pepe kuko primeri abantu twiganye nibaze ko ari ikiganiro nitwaga Jimmy Mulisa kinaga karindwi kabisa oya Jimmy Mulisa niko nitwaga n'ubwo bari impamagara muri karitsi abantu benshi bari impamagara bivuze ngo yari yo kipe yawe niyo kipe kuko icyo gihe twebwe twamenye ubwenge ariyo kipe iri kuri ikitsinda itwara ibikombe uruki itwara ibikombe bine byikurikiranyije niyo kipe twaririmbaga muri karitsi nyine nanjye nyine nkaba nibereye aho ngaho hagati aho ngaho twakina mu match muri secondaire ya APR na Lyon najyaga muri side ya APR tukanabatsinda cyane ariko nyine nta nyuma yaho
nyuma yaho ntago kubera ko nabonye ko byankoresha nabi ntirinda nyine ninda kubijyamo cyane nkubijyamo impaka ngwera niba peri yakoze ikosa ngo nge kuyibererekera ngo mvuge ngo wa peri ngo bayirenganyije ngo niba peri wenda bayikoreye ikosa mu kibuga ngo nsaragurike ngo ubone ngo ndashingwa ndirutse nyine nyireba nyine nkuko ndeba ndi makipe ntago nyine ndi wa muntu ngo ukunda APR ngo ku buryo ndi byo gutera amahane ngo naho bitari ngombwa ngo niba ngo wenda APR yirukanye umukinnyi cyangwa se yaguze umukinnyi udashoboye ngo nge kubiceceka sinje umuntu wakoze operation ya Adilis aha cyazo cyaka ni gutyo bimeze ntago nge ndi wa mufana wa undi wa undu narira ngemba nibera aho ngaho gusa ikibazo cyakabiri abantu benshi bakubona n'ubu bari kukureba bari kubona ko wambaye jezi ni nayo myambaro cyane yawe imyenda myinshi ngira niyo myenda myinshi ugira ninde mukinnyi wa mbere waguhaye jezi umukinnyi wa mbere wampaye jezi ni Mugiraneza Jean Baptiste Migi yampaye jezi yazamu akira muri yazamu nimero 16 okay hanyuma ni iki cyatumye ukunda shampiyona Tanzania uyu munsi wa none umuntu kuzi avuga ati Saddam n'ikigano cyose yinjiyemo bahita bamenya ko Tanzania yaje bigende ni iki cyabiguteye kugira ngo yitira shampiyona kuri wabayeyo ufite abavandimwe ufite abantu ba informant baguha makuru so donc ni iyihe mpamvu ituma shampiyona Tanzania ikunda Tanzania ntago nabaye ariko nanyuze yo gake nagiye njya yo kenshi no mfite gando yo kujya mu misiri imbere ni igihugu impamvu nayikunze ra champion yanyatractinze ni igihugu abantu baba muri football nyine yaho ubona nyine ko bayikunze cyane nyine ubona ko bagira nyine ira vibe yabo bakunda ibyo wa ikindi media yaho uburyo iyivuga nagari nkani Kigali ahangaye Kigali ubuzimwe niba Jonathan afana ikipe ya Kiyovu niba ari umunyamakuru w'umuyovu yari kurebana n'undi akeka ko ari umureyo ntago baganira ntago ashaka kubanza ngo baganire kuri Kiyovu bayinononsore barebe ikibura babisobanurira abantu tuvuge niba muri studio ngo mwanze muyivuge byayo n'ibyo ikeneye n'ibyo ugomba kwigaho mubivuge nk'abanyamupira ahubwo we niumbaza ngo se ku Kiyovu ngo yirukanye safe kandi imuri ibirarane ngo ubona ngo Kiyovu iri muri position nziza n'umunyamakuru ubikubajije wowe babibaje kubera ko uhengamiye kuri Kiyovu iturakara ugatangira no gutukana cyane ngo nawe amwirukanye ngo Kiyovu se ngo nirinde se ngo muri mideni ngo nirinde se muri mideni ngundi se yakoze iki urumva icyo kintu tize de ntabwo ari kucyo bameze tize de umunyamakuru aba ari umunyamakuru unakomeye unafite ubushobozi ubizi neza kafana simba ariko nimujye kuganira ikibazo cya Yanga ntabwo ari buze ntabwo ari buze nk'umusharirata sharirata sinzi ukuntu nabivuga mu Kifaransa umuntu ukasa oya sharirata ni wa muntu uvuga ibintu atazi warazi nyine atanga ingingo ku ngingo zubaka tize dore ikintu cyaho mbakundiranye n'icyo ngicyo cyo kumva ko niba wowe uri Jonathan ushobora no kuba umuvugizi tuvuge wa Gasogi ntabwo azahura n'umuvugizi wa Bugesera cyangwa wa Gorilla ngo niba ajya kuganira niba uri muri studio hari abavugizi benshi bakora no mu studio y'amaradiyo barenze urwego rwo gufana bageze muri rwo kugira ngo bereke ya makipe bagomba guhagararira bayereke umurongo uko ibintu bigomba gukorwa none si uyu munsi ntihaba Simba Day ukabona ubaza nyuma y'amakuru ukaba ari wiyoboye umunyamakuru tuzi ko ari uwa Yanga cyangwa se ari n'umuntu wanayikozemo yego nabako ikintu cyane nkundishije abanyamakuru baho bari active nuvuga ngo hari n'ababoroga basanzwe bafite za Instagram ushobora kumenya n'amakuru ya Tanzania yose nta radio akoraho nta televiziyo akoraho Instagram ye gusa ukayimenyera ikintu cyose uko ubonye akanyo ujyaho gusa uhasanga amakuru mashya bakwinforma donc bafite abanyamakuru bari batari nka gutya mu Rwanda usanga niba safe ari safe yirukanwe niyo ngo twese tudo dutegereje nta mushaka kwicara ngo avuge ngo ese safe yirukanwe ese nta yindi nkuru iri muri Kiyovu wenda umuntu yavuga atari safe donc usanga dusangiye inkuru imwe twese ariko bo urajya kwa Maurice Kitenga afite inkuru ye wenda mushaka kuyihuriraho kubera ko uburemere bwayo wajya kubitwa ba George Pangire afitiye muri kuvuga kuri social media platforms abanyamakuru baho nyine hari ukuntu donc bari bikora ibintu ubona nyine babigize ibyabo cyane nanjye rero byatumye mbikunda cyane kuko njye sinshobora n'umwe nuko ubonye cari tsanga nshaka kumenya 15 nta posting ikintu kijyanye na sport nibibaho cyo gihe ngo kabaye ubwo babazi kuryama icyanyuma ni ariko aba ni ikipe nkunda cyane bita Simba mfana Simba ariko nkaba nyikunana na Yanga nyine ko na makipe yahuye n'ibiryo mba numva nabireka nka ibyo match hari n'igihe mfata nka match yabahuje nko kuri YouTube ziba ziriho nkayikina nko kuri screen nyine nkayireba yose ikarangira ni gukunda ibintu hanyuma ikibazo cya nyuma
muri kariyeri yawe bijyanye n'ibibazo wabonye mu muri ritangaza makuru n'iki byose ubona yishigajemo igihe kingana iki igihe se oya nta gihe navuga nsigaje kuko sindarambirwa sinana cikinege kuko nago urugero nabati hari federasi guhigahiga kugeza era federasi wayiretse ira federasiyo tuzakorana neza oya oya bashaka kuzatanga ubwatsi ati rero oya ira federasiyo yireke ira federasiyo ari ndizaza imeze ngakuriye ira federasiyo se uyu munsi none ferwa sugira ngo hari umuntu ifite oya kaisha marahari ndiye wade nduvuga ngo ira federasiyo inshaka nta kibazo ariko ni nibanga hagati yanjye nareka turyihure ira federasiyo nta kizahungabanye ku makusezerano mfitanye na isango oya ni urugero nguhaye mugiye haza nk'akazi gafite ofa nziza watekereza kuva mu itangazamakuru kuko wategeje kuva mu nagomba kubivamo umwaka washize kuko nari n'abanyakazi ko muri ofisi ahantu saleri ari zimwe wumve ko nari challenge ikomeye saleri ari zimwe ariko icyo kigo cyari cyanyemereye izindi opportunite zirenze azirenze no kuba ari z'umukozi ariko barabakambwira ngo urabanza ngo zizaza mu nyuma y'umwaka afi kandi sinzicara muri ofisi Kigali Perari mace koko amavubi azakinira Huye ndi muri ofisi kumva ntibihuye narabwiye kontrari yanditse nsigaje gushyira n'amafaranga yose yanditse nsigaje kugira gutya uzabaze buriya Ivan niwe ubiza azaguha neza ivaho kuri BNB arabizi twari turi kumwe bansaba gushyiramo nyine ntuze ikara ufite yaro nkagira gutya nkatagira gusabwa inshingano narabwiye ntiwapimwe muretse n'ubu ntago barabona umuntu nyine bashaka abibakorera ariko narabwiye nti ntago nashatse ntapi niyo mpamvu rero kuva muri media byakugora ntago bizangora byaterwa byaterwa ariko ntago nyine ari ibintu nteganya ngo wenda ngo ndikora nshunganwa ngo na saleri oya ntabwo nshunganwa n'amafaranga nshunganwa n'akazi kubera ko ushobora kuba ndi mu kazi kawe uyu munsi umemba make ariko ejo n'ejo bundi hakazuma menshi nk'igendera ntabwo ari njye uzabuhombye n'uwo uzabuhombye ko unyubakira izina cyane n'unyubakira izina utegereje ko ndi bubabare kubera ko umemba make ntabwo bizashoboka ngiye ndi mu kazi kandi wampaye platifomu yo gukoreramo ngiye reka nkore akazi kanjye neza ngafinyore neza nzabona undi ofure n'indi nziza n'igendera ariko ibintu wese nzagushimira nyine kuba mpaye umwanya Sadareka dusoze ariko ibyo byose abantu bakurikira iki kiganiro umwanya wose dufashe bakunda Sadamu bakunda ahantu hose ugiye bagukurikirana n'ubungubu ndabizi hari abantu bari bwiyongere kuri iyi platform kubera ko Sadamu yagiyeho message ufite ku bakunzi bawe message naho abantu donc wenda ntago abantu bose ntago ari itegeko ngo abantu bose bagukunde ariko ushobora kuba wenda uwo utanyiyumvamo ariko wiyumvamo wenda isango ntibizagukure ku isango kubera ko mpari ngwino wicare kuko sinzavuga iminota yose y'ikiganiro ujye wumva iy'abandi yabo kunze ariko nanjye mpari uzaba ukoze ikindi nicyo navuga ni uko abana bakizamuka kuko donc ndavuga abana mu mwuga ko ushobora no gusanga umuntu azamuka ari kuzamuka andusha imyaka bagira ikintu cyo kubanza kumenya ngo ese nshoboye iki ntabwo twese tuzaba aba analyst twese ntabwo tuzabasha kujya gukurikirana shampiyona Tanzania kubona ubushobozi bisaba n'ubushobozi twese ntabwo tuzaba abanyamakuru bo gusesengura Rayon APR ubanza umenye ngo ese muri njye nshoboye iki ese nshoboye cricket ushobora kuba foru muri cricket ukayikora 80% 20% isigaye ukohereza indi mikino isigaye cyangwa ukohereza undi mikino isigaye ese ushoboye basket uyu munsi mu Rwanda basket ahaniri ni urugero nguhaye ngo ndi kugenda mbarabura uyu munsi ukoze nk'agasegima ka basket kuko barakina buri munsi kuvuga ati basket amakuru ya basket turabariza kwa Jonathan ushaka amakuru ya vole ni kwa kanaka ukabikora neza ndakurahiye ntabwo wabikora umwaka utarabona offer nziza kandi iguha amafaranga menshi arenze wakorera mu myaka nk'itanu ugenda wirukanka inyuma ya reyo ngo yakinye ngo ngomba kujya mu ndiyo ngo nibo patate gukina rege ngo reka njye kureba reyo no niba ngo umuntu abanze amenye icyo ashoboye kandi none ubanze umenye ngo ese ikintu ushoboye ninde uzamfasha ninde uzamfata akaboko kuko uyu munsi ushobora ngo ko bonzeranye se ngo na Jonathan akora kuri BTN ngo buriya ngo mose byoroshye ngo uhita nsabira akazi oya Jonathan ntabwo azagusabira akazi ahubwo ashobora kuzaguha platform akaba yagutumira iyo basket bagukekaho ukayisobanura n'ejo ukagaruka n'ejo radio Rwanda yo gutumira n'ejo ikagutumira hazaradi ikavuga itari kuko dukeneye
hakaza umwe bazavuga ati genye nkeneye ko abahana bazi basket. Ashobora kuja kuza body ya basket ligi ya ligi ku ya body ya basketball. Pakete bagwa kazi n'sinago tuza abagiye gukora mu Rwanda Premier League. Sasa. Umuntu nyina abantu banzume ikintu ushoboye ari cyukiramo imbaraga. Niba uzi gufotora neza bikore, niba uzi gukora video neza bikore, niba uzi gufotora amafoto yafotora yatange uyafotora ngo uje kuyabika. Yashyira hanze n'amenye ko ni Jonathan Gino wayafotoye ejo hani hazikira kuzakibona. Ikindi twirine kwigira abantu ba kwiremereza nyina hakiri kare. Wumve ngo nuko ngo kora kugira radio y'igihugu. Ko ngo ukora wena n'uyo n'izindi zisanzwe. Kumva ko wumvikanye cyane ukumva nyine ko ugomba kuba kurenga nyine uko yitwaraga nyine ngo bite bihinduka. Niba wanywaga tuvuge nk'abantu banywa gatama niba wanywaga agapeti ka 170 ngo utangire kwihani kujye mu muri za rikeri z'ibihumbi 30 aba wagiye we rambura amaguru kureshya ibindi ukore cyane kandi ibyo ukora ugerageze kuba mwiza muri ibyo bintu ukora nyine ubundi ibindi Imana izabihumbira izagutiza umwuka n'umugisha byose bigende neza. Sada urakoze murakoze cyane nawe.